Halo, halo, halo. Za nka zo zariye sha. Bazayiriye. Ngaha mu cyaro. Nta n'abakobwa bahaba amazi. Kandi warwana. Ubwatsi wapi? Muranize rwose amakuru. Murakomeye. Buryo dupanga Muri Kigali n'ibintu sha. bitagira ubwenge. Nyine ubwo ni Kigali, maze iminsi inaha, urumva? Nyine ariko ndabona hafi karitsiye yanyu. Kigali musa neza. Karitsiye yanyu yananiye. Kigali musa neza rwose. Reka nese mwana. Kwa Habyarimana. Karitsiye yanyu yananiye, si ukubeshya. Kwa Habyarimana nibyo bapangiye. Ni ukuvuga ngo karitsiye yanyu yananiye, ariko sinzi. Gutoza icyaro se? Gutoza icyaro. Icyaro rero cyanyu, urumva, cyaje. Kigali sha. Nyine nawe urabibona, urumva, maze nyine iminsi inaha naje gusura. Uzi ko mu cyaro uri kwirera ku masiripa gusa. Nta kibazo, nta kibazo. Ariko mwana, njye nashaka mwana, nabuze umwana twakwikundanira turi nawe gutya, wancanze neza neza, wancanze pe. Ushaka umugore se? Ndashaka nyine mu gihe muri iyi minsi nibereye inaha, urumva. Ushaka umusore mwiza nkawe, ubwo umwana gutya wambaye neza gutya. Iki cyaro nyine niyo mpamvu byancanze, byancanze. Gufasha iki se? Wowe nshakira. Njye hano hose, umudugudu wose wose hano, mbega dore papa, data wacu hariya, aha ni kwa masenge. Ni ukuvuga ngo hariya ni ukuvuga ni bino bigori, dore ko kubisarura vuba cyane. Ibigori uko ubona nabyo, dore ko kubisarura vuba. Gufasha iki se? Urabona amafaranga, ariko agiye buriya mu cyaro, dore n'inka, dore n'inka zacu zose zirahutse, dore n'inka zacu zirahutse n'izindi bandi zo kubera ko zahaze ubwatsi bwazo. Urashaka umukobwa? Nawe ubundi rwose, urumva. Umukobwa ushaka se ni uwo gushaka nk'umugore, ni uwo byari byanjye by'abanyakigali? Nashaka umukobwa hano nikundanira, ariko nawe urabizi. Muri make ni uwo kuganiriza nandi umusore ngo ndi wo mu cyaro, ariko ari ibintu maze. Ntabwo nawe wanyura icise, nta kibazo kabisa. Noneho Nawe rero wanyura ni icise, ukuvuga niyo ngo mpamvu ugenda abana kubajije. iwacu abona inzu yacu yarashaje. Ngo nyine ni hano nibera n'iwacu, urabona ukuntu hameze, dore nawe ndebe. Ariko mu mbonye Kigali ntihakwanduze Kigali ngo mujye mwandura cyane. Oya, nta kibazo, Nta none se ko n'ubundi ndi mu Noneho cyaro. rero hariya hirya hari umukobwa kwa Sengumuremyi, umukobwa Sengumuremyi n'umugabo utuye hariya hirya. Hariya. Hirya hariya hakurya Hariya rero. ni kubona. Sengumuremyi afite umukobwa wa wundi usa nabi Kigali, wagira ngo yamusiga inshyushyu, uretse ko burya naza nkabonye. Niwo nshaka. Nizi Niwo nazo nshaka burya kabisa. buriya nabo bafite inka ziruta izazi n'iz'iwacu bakora. Kandi warwana. Ibintu by'amata mwana, ariko nawe ni nk'uw'i Kigali kuko yigeze agenda n'i Kigali. Yigeze agenda n'i Kigali. Ufite nimero ye se? Ndayifite, ariko buriya waba iyo telefone yanjye zo mu cyaro, kuko nta muriro iwacu tugira, wayibonye nawe urabibona, yazimye, ariko nzanye nagucaginga kuri Ubu kugira ngo mucagire ni kugira basantere ruguru iriya mu mujyi, aho twita mu mujyi twebwe, ahandi hari amazu atanu, hano nyine urabona bari imwe. Hariya nabonye. Noneho rero buriya wowe abo reka nkwereke, ndaguca amafaranga yo kumukurebera, ndaguca amafaranga, urampa 10,000. Amafaranga 10,000? Uri uw'i Kigali, muri Kigali se, Kigali wabona Se amafaranga. mu cyaro ko nzi. Oya, Kigali mama ufite amafaranga, urampa amafaranga 10,000. Kigali mama ufite amafaranga, mama mwana mu cyaro kugira ngo turye ku mafaranga yanyu. Uwo mwana ukamungezaho neza, nta kibazo. Ndamuzana, nabona namufashe gutya. 10,000 byava ahubwo ndi kwihuta kubera ko njye ngewe no guteka, ngiye hano guteka, ni iwacu badahari ndateka. Bareka, bareka, wowe ubu umuntu wanjye nyine. Cyangwa telefone ishaka mu kitabo. Oya. Reka ngore kubyo Kigali. Oya, yihorere, nta kibazo, ntacyo bitwaye. Mbwira papa gusanza nakuvunagura. Ndazashaka abantu baza hano iwacu, kuko aho twe twifitiye ukuntu ntazashaka abantu hano. Yava kandi ibintu by'abantu bambaye neza hano. Ntabwo nambaye neza. Ariko rero reka mubwire, urumva? Ndi kukumva, ndi kubwira vuba vuba. Uramungezaho, nta kibazo. Ndamukugezaho, mwita Francine. Oh, mpereza amafaranga. Noneho urumva, ngiye kuguha 5, andi ndayaguha nongeraho numuzana. 5. Hari ikibazo? Wambeshya. Ujya none se kuraba umunzani, njye ndashaka umukobwa dufitana. 5. Wowe kuva Urwagwa. wambwiye ko ari mwiza. 5. 5 ndabikora. Mira kamwe ya 500. Mpereza, yampi. Oya, ntugire Yampi. ikibazo. Nimba gucaginga aho urampa mbona nimero zawe, kubera ko nanagiye kuba Amafaranga arahari, man. Ikaramu ndazandika ku kaboko. Amafaranga yarahari. Yampi ya nimero zawe. None wowe uragenda, ngenda ndaguhamagara mvuye kugura umuriro hano ruguru, ngamenya ko telefone zimwe kazandika hano, niho nashobora kwandika kuri mwarimu ari kwigishije. Ariko Kigali n'abasore mwandika gutya ku maboko. Oya, andika, nta kibazo. 07. Uhita uzohereza mu tunavugana nawe. 07 kangahe? 8. 8. 10. 10 ni mbone. Oya, aho ngaho. Ni 82. 82. 82. Aho ngaho. Ubwo 10 ni 1 na 0. 10. 98. 9 8 8 ubundi kwize kuwandika ni amazeru Oya, abiri. nta kibazo, Yo nta kwakira. kibazo, nta kibazo. Inzu zose ziruzuye. 1. Ziruzuye rwose, nta kibazo. Uraza kumbwira, nta kibazo. Ndakubwira kandi reka nanjye ntunganye ibyo kurya, kuko iwacu bagiye kuza ubu ngubu. Oya, umbwire. 5, genda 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 muri Kigali, genda. Ubwo ngubwo. Urasa neza. Ubwo Urasa ngubwo. neza. Ubwo ngubwo. Urasa neza, uzanjyana n'i Kigali ariko. Uzanjyana n'i Kigali. Tuzabyigaho, nta kibazo. Ndetse ko nguhamagara nimba kure mu rugendo. Tuzabyigaho, nta Genda. kibazo. Urasa neza. Wowe Urasa neza. Wowe ikintu urakora, uze kumunzanira. Ubutaha uzampa mwene iyo pantaro nawe nambare. Sawa, nta kibazo. Nimva kwahira. Sawa. Genda reka nawe 5 harimo icu ndakize none Kigali ni Kigali. 5000 mpaye uriya munyakigali, harimo amacupa angahe? Harimo amacupa menshi, ndanywa mu cyaro ngiye gute urwa nagenda ndabona Primus, ndabinywaho tu. None cyaro ni menshi. Buriya uriya mukobwa nta n'uwazabona, kuko uriya mukobwa n'undi agiye gushyingirwa bamukoye nk'umunani. Mfungure nyabike papa.